Ni nyoko nabikoreraga kugira ngo Maze mama niwe waguterese niwe yakubwiye ko azakurongora. Ariko mbere na mbere kamanza mpamagare mama, aze arebe ibyo umukazana we arimo arankorera sha. Byose niwe wabitangiye. Abagira ba nyoko wagize ngo nyoko ni ribu cyangwa nyoko araza Tuza. Yambaye ipi azanye ipi Tuzi mu byo ukuri kunywa. Kurajya ahagaragara wikiri gusa. Muhamagare yenda uzi ko hari ikintu narangije kurwicaramo. Allo mama, waba uri mu rugo? Nizere ko nta bintu byinshi urimo gukora, umeze neza, nta kibazo. Sinzi rero nimba sinzi icyo wakora ngo ungere aka kanya mu rugo niho ndi. Wimbaza ngo ni amahoro, nta iby'amahoro ntabyo wimbaza. Urambaza amahoro se ibyo wankoreye ntabyo uzi? Ahubwo gira vuba. Noneho wenda Byabaye ibyo. ndebe ko ukuri kutagaragara. Nyoko nazi. Ni karibu. Ndabona yahageze. Muri aho bana ba? Muraho Turaho se? neza. Turaho, turaho. Wiyambitse nkambara inkubirane, bimeze bute mukaza? Muraho mukecuru. Uzi ko mise nambara inkubirane nkaza nti noneho habaye iki ko mbona mumeze neza? Ese ko muri bameze nk'abantu muba mufite ibintu muziranyeho njye ntazi, eh? Neza kandi byagenze bite bana ba? Hano ruko mwishimanye hano, urabona ko ari ukwishima guhari. Byagenze bite mbona? Mama, Ese- nakubwire nyine. Uretse Nakubwire n'uguhamagaye. Reka mbanze nkubaze, ntiwambyaye? Narakubyaye cyane. Ko warambyaye ntibyagushimishe? Cyane. Ay baba we, uzi igikomoso yampembye nakubyaye mwana wanjye. Okay. Noneho reka nkubaze akantu kamwe: nkimara kugera ku isi ntabwo wifuje ko natera imbere? Yu, najyaga nkutera hejuru mvuga nti kura kibondo ntiyigira hejuru. Ibyo ndabigushimira. Bankorera ibintu nk'ibi ngibi ngo ugiye kundangira umukobwa mwiza, ngo tuzabana mu mahoro, ngo tuzishimana tugasazana, nyuma y'amezi angahe nubona ibintu arimo arankorera? Ndimo ndamuhamagara ngari kureba filimi, ngari hari abari kuvugana nabo, akifata nk'atanyumvisha. Ese ubwo uwo mugore aba akwifuriza iterambere? Eh? None se byagenze bite ubundi wowe? Zanjye nzi kuzambera umukazana, nzi kuzamfatira neza umuhungu, ko ubizi ko nkukunda, ko nta kintu nigeze nkwima, kubyara nkaguherekeza kwa muganga. Mwana wanjye, mukazana mwiza, ibintu cyanze kwanavuze koko nibyo? Mama. Mbwira. Urabizi ko njyewe mu rugo ni kwa vesa, turishoboye, dufite amafaranga, mfite akazi kanjye, data ni umuyobozi, dufite inka, byose urabizi. Ibyo bintu ndabizi. Uza kumbwira ngo nzakubere umukazana, umbwira ngo umuhungu wawe yakubereye ikirumbo yanze gushaka. Urabyibuka amagambo twaganiriye? Wambwiye ko uyu muhungu yarangije kwiga, ashobora kubona afite n'akazi. Ibyo mwanyijeje njye hano nsanga siko bimeze. Nta kibazo, umugabo turabyumvika, arambwira ati njye nta kazi mfite, ariko ejo n'ejo bundi kaboneka. Ibyo nta kintu byari birimo, we asigara mu mirimo y'aha mu rugo, nanjye nkajya mu kazi, akabinyurira. Ubwo niba mfashe telefone ngo ndamusuzuguye, niba ndebye muri telefone ngo ndamusuzuguye, niba ahamagaye sinumusuzuguye. Ubundi se ndamubaza, uragira ngo nkubahe nkugire gute? None se ko wumva mbwiye ngo uba uvugana n'abagabo, ngo ntumwumva, ngo agutuma uburyo umugabo ni umugabo ahora yitwa umugabo. Ariko reka Niyo mbanze nkubwire. atagira icyo yinjiza mu rugo, ariko ubizi ko atayajyanye mu kabari, uba ugomba kumwubaha, ukamumesera utwo twenda niba uvuye mu kazi, ukamuha amazi yo kunywa, ugafata neza umugabo, niko umuco wahoze Reka kera. nkubwire kandi, ntubona ko yitwa umugore wanjye, ariko ni ku izina gusa. Noneho nta Ababona dutahamo hano baravanga umugore n'umugabo baratashye, ariko buriya ibanga riba rizi nde nyiraryo, sibyo? Ibyo mbona muri iyi nzu nijoro ni njyewe uba ubizi, nuko mba umugabo nkanga kwiga mbishyira hanze, ariko ngiye kuvuga navuga. Bawe. Noneho nta mukazana mfite, yababa Yesu we, iyi nkuru noneho nzayiganira ngo ikibi ngibi. Nuko nyine nikoreye warakankoze, ni ibiki warakankoze. we. None se mwana wa, ntabwo uraba umugabo kuva igihe twagushyingiriye? Byihorere wowe, ibanga ni iry'umuntu n'abagabo dutandukanye n'abagore, naho ubundi hari umugore aba yara sha, sinzi uko nabivuga. Ariko rero reka mbabwire. Ndumva numiwe we. Mukade wowe, ceceka nkubwire. Amabere arikoze, ibi ni ibiki? Byagenze bite sa? Uwakumva kuratira ngo ni umugabo, ubundi se ntabwo ari we wamubyaye, ntabwo umuzi, ni ukumubona mu gihagararo. Njyewe reka nkubwire, mwene Vincent, ntabwo nzishimira umugabo tujya buburira akirwa ntobanga ntobanga. Umva we. Byo kundatira ngo wazanye nyoko ngo na nyoko ngo iki, nta pinga Ngaho nyumvira azanye nawe. nta n'ikindi. Niba wumva ukeneye gushaka ubutoba nk'uko nabonye utobangana, Ubaye ujye ujya kureba ubaye nyoko. utumvishe waba utazumva. Ujye ugenda utabe nyoko, ujya kundatira ngo nyoko se narasezeranye hano Ntabwo ntabwo wumva. uzahankura. Wowe njye nagira iki? Hari ikindi Abantu warenzaho? barabona. None se basi wakihanganye niba Ariko ntabwo bitagenda namurenganya. neza mu Njye ntabwo buriri, namurenganya, byose tukajya biba binkoreye. kumuvuza, ariko mukareka gusenya koko ko mukiri batoya. Umuntu Ngaho umva. Iyo Ayo ubanza magambo arakwiye. Iyo umanza ukumva uko bimeze mbere yo kumuma, ntabwo ari wowe wamubyaye, ntabwo ari wowe wamwozaga, ntabwo uzi buri kimwe. Ibi ngibi byatugezaho, ndumiwe, ndumiwe mwokabyara mwe, nta rugo ruha. Ngaho umva nawe. Niko mwana we. Ngaho oya, nyumvire. Iyo Ayo ni mbanza amagambo ukwiye nkamwumva. kubwira mama. Iyo mbanza nkamwumva koko, yewe nta mugore ufite n'ubundi. Ntabwo nabyumva. Uyu Ntabwo nguyu ntabwo nabyumva. muzubaka. Byumva, ni wowe wabinkoreye Genda byose. ujye kwishakira wa mukobwa wateye inda nkubuza kumushaka. Ibyo ngibyo byiwe, nawe yabonye umugabo. Yabonye undi mugabo. Ubwo nyine urakanguye. Ucishwa aha. Urakanguye. Ariko reka mbabaze. Iyo banza kanjyaho. Kambabaze. Iyo banza Iyo muri kunkururana gutya, mujya mwibuka ko mujya mwibuka ko ndi umugore w'isezerano muri uru rugo. Numva ngo Umva nkubwire n'akantu utaruzi. Ntabwo se Nkubwire n'akantu mubizi utaruzi. neza. Habe n'ikiyiko ugomba kuvana muri uru rugo. Reka reka. Ubundi Hano se ni kuvuga ngo ikiyiko ni ugomba umutindi, abakazana b'iyi minsi kuvuga ngo ni umutindi, muzagabana ikira ko wumva ntacyo agira? Reka nkubaze, ntacyo agira, ntacyo agira. Ndakubwiye Ariko ngo iyi nzu ndakubwiye twarayubatse. umva niba utari no kumva. Kandi ikindi ukubita agomba- ubwonko neza wumve neza. Uri uwuhe se? Aho njye gushwana nawe, njye mbona nagukubita n'urushyi, uri kunyumva? Ufate utwawe ugende ufate iriya baga. Akira kubitamo. Urukumva? Kubitamo urushyi. Ntabwo nabikora. Mwana Kubitamo wa urushyi niko Ntabwo mwihorere. nabikora. Mwihorere, Ntabwo aragira ngo azamukubita. akujyane muri riba, azane abandi bagabo muri Umva. iyi nzu. Mureke, Mwihorere, mureke. mwihorere. Oshane. Oshi oshi, ngaho. Wagakecuru we, fashe nawe wagakecuru we, akajya guteretera umuhungu wawe. Byose ni wabiteye. Nari Ibi nzi ko mbaho ari byose ni iterambere wabiteye ku ryiza musozi, mbaye mushakira. mbaye ikivugwa ku musozi kubera wowe, uri kumva? Nari nzi ko ari iterambere. Uri kunyumva? Uriya si umugore we, uriya si umugore, ni agahorahozo, mbabarira.